Ibi ni ukuri twese twibaza impamvu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashoboye kohereza amato yazo agera kuri 3 akabasha kunyura mu nzira isa nk'iteye ubwoba cyane kuri uyu munsi wa none ku isi, Strait of Hormuz. Ibi bifatwa nk'ibigoye cyane ariko biroroshye cyane. Igisubizo kiri kure ariko kiri hafi. Ahangaha birumvikana ko hakoreshejwe amayeri yo kuyobya uburari ingabo za Iran IRGC. Ingabo zihora ziteguye gushwanyaguza icyo aricyo cyose kinyura muri iyi nzira y'amazi. Ibi ngibi birumvikana. Ahangaha hakoreshejwe kuyobya uburari. Ibi byose byatewe n'utwato duto twihuta twa Iran speedboat tuzwi nka mosquito boat. Utu twato duto kandi twihuta ku buryo bukomeye cyane, biragoye kumenya neza ndetse no kudukurikirana, bigatuma hafi kudashoboka kumenya neza aho igitero cyaturutse ndetse n'aho ubwatwo twaturutse. Ariko se icyo nicyo kibazo cyonyine? Iki si cyo kibazo cyonyine. Nk'uko bivugwa na CIA, Iran ifite ububiko bunini cyane bwa misile zirata amato. Izi zibitse mu birindiro byo munsi y'ubutaka kandi bishe cyane, ibintu biteza ikibazo gikomeye cyane ku mutekano w'amato anyura muri iyi nzira. Ese ubundi ni gute Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabashije gukurikirana ndetse no kumenya aho utwo twato n'ibyo birindiro byishe biherereye? Ibi birasa nkaho hashyizweho umutego ukomeye cyane. Mu buryo bworoshye baretse twato tugabiye igitero gikomeye cyane, ubwato bwabo bunini igihe gito ariko gihagije ngo babashe gukurikirana ndetse no kumenya aho twaturutse. Ako kanya igitero bwo cyabaga, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizari ziryamye, ahubwo zari zamaze kumenya neza inkomoko yatwo. Nyuma yaho ngaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakurikijeho igitero gikomeye cyane kandi cyateguwe neza. Indege zitwara lisansi zaguruka ziturutse ku birindiro bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biri mu bihugu by'ibishuti, fighter jet cyangwa se indege z'intambara nazo zaguruka ku mato yazo y'intambara. Naho destroyer zitangiza urufaya rw'amasasu kuri twato dutoya ndetse no ku zindi ntwaro zose za Iran ziri hafi aho ngaho. Birumvikana fighter jet zahise zishwanyaguza buri ntwaro yose ndetse na za misile ziri munsi y'ubutaka hafi y'umuhora wa Hormuz. Inkomoko y'icyo gitero byarangiye ishwanyagujwe ku buryo bworoshye. Birumvikana Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashoboye guca muri uyu muhora wa Hormuz. Birumvikana Donald Trump yagombaga guhita bivuga.